tuguhaye ikaze wowe udukurikirana ku biganiro bya Nutrimedi Plus, urubuga rukwigisha ibigendanye n'imirire, kubaho neza, kugira ubuzima bwiza, kuko burya turi ibyo turya cyangwa se ubuzima bwacu bwiza bushobora kuva mu byo turya, ndetse n'uburwayi bwinshi bushobora kuva mu mirire mibi y'umuntu. Nk'uko tumaze iminsi tuganira ku ndwara zitandura, ariko cyane cyane indwara zifata imiyoboro y'amaraso ndetse n'umutima. Izo twabonye hamwe twise cardiovascular diseases, ni indwara zibasiye abantu benshi. Twabonye ko zica abantu benshi ku isi, kandi tubona n'uburyo izi ndwara zihagaze muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda. Twarebeye hamwe uburyo izi ndwara hari ibintu bishobora kuzitiza umurindi, cyangwa se ibintu bishobora gutuma izi ndwara ziyongera ku bantu bitwara nabi mu mirire, badakora imyitozo ngororamubiri, bakoresha inzoga n'itabi, ndetse batita ku buryo barya cyane cyane. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe, noneho iyo tuvuze ngo imirire itaboneye cyangwa se unhealthy diet, ubundi tuba dusobanuye iki? Tugwaye ikaze niba utarakora subscribe kuri channel yacu, kugira ngo ugume ubone ibiganiro byiza bitandukanye bituma uba muzima. Kora subscribe uyu munsi kugira ngo tugume tubane, kandi tubashimira namwe mwese mugumye kubana natwe buri munsi. Unhealthy diet cyangwa se imirire itaboneye, ubundi bikubiyemo ibigendanye n'imirire ya muntu. Ariko imirire iboneye, ubundi iyo tuyivuga nk'uko WHO World Health Organization ibivuga, ivuga yuko imirire y'umuntu ubundi ihera akiri mutoya, cyangwa se ku mwana mutoya ukivuka. Imirire y'umwana mutoya uvuka cyangwa se umubebe mutoya, ubwo iyo akivuka nta kindi barya, ntarya ibijumba n'ibindi, ahubwo abakoresha amashereka ya mama we. Aho niho imirire iboneye ihera. Umwana rero wonse neza y'amezi atandatu, dukunda kubabwira iyo konsa nta kindi kintu uvangiye mu mwana, ni kimwe mu bishobora gutuma umuntu wacu azagira imirire myiza ndetse n'ubuzima bwiza buboneye. Ya mirire myiza itangira umwana akiri mutoya, guhera avutse mu isaha ya mbere, ubundi umwana aba agomba gutangira konka. Iyo umwana yonse mu isaha ya mbere, bituma azagira abona abasirikare b'umubiri bakomoka mu mashereka y'umuhondo umubyeyi amwonsa. Naho imirire myiza ihera kabiri, ntituri butinde mu by'abana, ariko bikagendana no konsa umwana amezi atandatu nta kindi umuvangiyemo. Ikindi, nyuma y'amezi atandatu akaba ari bwo utangira guhereza umwana wawe imfashabere, kandi ukamuhereza imfashabere yuzuye, ihagije, ihinduka ndetse ikoranywe n'isuku. Ubundi ibyo hari ibiganiro byinshi twagiye tubikoraho, niba utarabibonye tuzagenda tubishyira muri description uko bigenda bitandukana, noneho umenye byimbitse ku bigendanye n'abana. Ariko ubundi iyo tuvuga imirire myiza, naho ngaho ihera. Icya kabiri rero, ku muntu mukuru hari ibintu dushobora kuvuga ngo iyo umuntu arya gutya aba afite imirire iboneye. Mu Rwanda ho dufite ibyo twita indyo yuzuye cyangwa se balanced diet. Muzatwihanganire, hari igihe tuvanga indimi, hari unabonye muri comment aratubwira ngo mujye mukoresha ikinyarwanda gusa, ariko hari ibintu bimwe na bimwe byumvikana wenda iyo ushyize mu rundi rurimi, cyangwa se bidafite na terme nziza ibivuga neza, ibisobanura neza, ariko dukoresha ikinyarwanda rwose gishoboka. Rero imirire iboneye ku muntu mukuru, icya mbere igomba kuba yiganjemo imboga n'imbuto. Ubushakashatsi bwerekana yuko umuntu urya imboga n'imbuto bihagije bigabanya ibyago bye byo kurwara amakanseri atandukanye, indwara zifata umutima ndetse n'imiyoboro y'amaraso cardiovascular diseases, bikamurinda kurwara diyabete ndetse bikanamufasha kugira ubuzima bwiza muri rusange. Impamvu ni iyi: imboga ndetse n'imbuto bikungahayemo cyane cyane ibyo twita fibre cyangwa se udukatsikatsi tw'ibiribwa tuboneka mu biribwa, udukatsikatsi tuboneka mu biribwa. Ikindi, zigakungahara mo cyane imyunyungugu
n'ama vitamine. Ibikatsikatsi biboneka mu biribwa fibre bishobora kudufasha cyane mu igogora ndetse no mu gutuma bakteri nziza ziboneka mu mara yacu ziguma kubaho neza. Hari ubwoko bw'ama bakteri bubi ariko habaho n'ubwoko bwa bakteri nziza ziboneka mu mara. Bityo iyo mu mara bitameze neza buriya nanone bishobora gutera ibibazo bitandukanye. Fibre rero kimwe mu byo zifasha icyo kirimo, kabiri bikaturinda amakanseri cyane cyane y'amara, ikindi bikarinda za constipation, ikindi bigatuma isukari iba mu bindi biribwa turyana n'imboga itinjira yihuta, ahubwo bikaregirariza uburyo ya sukari igenda yinjira buke bukeya mu maraso. Ikindi mboga zibonekamo imyunyugugu n'amavitamine, twarabibonye hari ikiganiro twakoze tubereka ubwoko bubiri butandukanye bw'amavitamine, ziri water soluble zibasha kujya mu mazi ndetse n'izinjira zifashishije amavuta. Ibyo nabyo ni mutarabibonye nabyo turabishyira muri description kugira ngo urebe ibi biganiro, ubundi ubyitayeho ugende ugira ubuzima bwiza biturutse mu kurya neza. Ikindi habonekamo imyunyungugu ndetse n'amavitamine, imyunyungugu itandukanye. Imyunyungugu ni byo twita minerals. Icyo ni kimwe mu bintu bishobora gutuma umuntu agira ubuzima bwiza. Ubundi WHO irecommendinga yuko umuntu agomba kurya byibura amagarama 400 y'imboga n'imbuto ku munsi. Amagarama 400 aribyo bahwanyije n'ibyo twise 5 ku munsi cyangwa 5 a day. Ni nk'ingano ibarwa nk'inshuro imwe y'imboga cyangwa se imbuto ihwanye n'amagarama 80. Niba turiye ibiyiko nka 3 binini by'imboga zitetse bishobora kungana n'inshuro imwe, aribyo twita one portion. Niba dufashe pome iringaniye buriya nayo ishobora kugera amagarama 80-90, nayo ubwo ni portion ya kabiri. Iyo upimye kokombre iri mu wayene nayo ishobora kugira amagarama 80-100, nayo ishobora kuba inshuro ya gatatu. Urumva ko kurya inshuro 5 z'imboga n'imbuto birashoboka. Umuneke umwe deja wo urengeje ya magarama 80. Bivuze ngo kugira ngo wubahirize icyo WHO irecommendinga isaba abantu, nuko waba wariye amagarama 400 y'imboga n'imbuto. Nkuko twabiberetse ubushize hari video twabikozemo twerekana mu buryo bugaragara uko amagarama 80 angana. Ubundi kimwe mu bigize rero indyo yuzuye cyangwa se imirire iboneye, rimwe ni ukurya imboga n'imbuto bihagije. Zero ubwo ni kwa kwita ku mwana mutoya mu gihe akivuka kugeza atangiye imfashabere. Ikintu cya kabiri ugomba kwitaho kugira ngo ugire imirire iboneye ni uko wita kubitera imbaraga ariko bitahinduwe cyangwa se bitaciye mu ruganda, ibyo dukunda kwita ngo biri whole grain, bidakoboye. Dufata urugero, abantu benshi muri iki gihe ibintu bibatunze bitera imbaraga bitunze abantu usanga ari umuceri, kawunga, ubugari, za makaroni, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ahangaha umuryango ushinzwe ubuzima ku isi ugira abantu inama yuko tugomba gukoresha ibinyampeke bidakoboye. Umuceri wuzuye turaza kuwubereka, umuceri wuzuye nk'uko muri kubona, kabiri tugakoresha ingano zuzuye, niba ari umugati tugakoresha umugati w'ingano zuzuye, gatatu niba ari kawunga kuriya kuntu bakobora ibigori ubundi ntago ari byo, tuba tugomba gukoresha ibyuzuye biri whole grain, bivuze ko ari ikintu nyine cyuzuye, ikinyampeke cyuzuye kidakoyeho kari agashishwa k'inyuma. Impamvu tuvuga kudakoraho kari agashishwa k'inyuma ni uko uko tukuraho kari agashishwa tubikobora tugasigarana katima k'imbere, niko dusigarana ibitera imbaraga bizamura isukari nyinshi mu maraso. Kandi ubwo isukari igenda izamuka mu maraso ntabwo ari byiza, kuko uko izamuka vuba niko bishobora gutera umubyibuho ukabije, ikindi bishobora no kugira uruhare mu kwiyongera ibiro ndetse bigashobora no gutuma isukari itabiri ku murongo. Niyo mpamvu
gukoresha ibifite kano gashishwa k'inyuma byo bizatuma digestion yabyo igenda bukeya bityo bitume uburyo isukari iva muri kagatima k'imbere karimo imbere bigenda buke bukeya. Ikindi kano gashishwa k'inyuma kaba karimo still za fibers twavuze bya bikatsikatsi biboneka nk'ibiboneka mu mboga. Niyo mpamvu tubagira inama yuko mugomba gukoresha ibinyampeke bidakoboye whole grains. Ikindi ugomba kwitaho mu kugira imirire iboneye nuko tugomba gukoresha ibinyamisogwe legumes. Ni ibinyamisogwe mu Kinyarwanda nk'ibishyimbo, amashaza, soya ndetse nibigendanye n'ubunyobwa cyangwa se nuts. Nuts tubonamo ubunyobwa, tukabonamo mu Rwanda nibwo dukunze kubona cyane, ariko habaho n'ubundi bwoko bw'amanuts nka izo twita cashew nuts, noix de cajou, almond, walnuts, brazil nuts. Ni ubwoko bw'ibindi binyobwa cyangwa se ubunyobwa bugiye butandukanye nubwo bwinshi hano tutabuhinga mu Rwanda, ariko tuba dufite abantu dukurikirana muri mu bihugu bitandukanye bari hanze y'u Rwanda, namwe tuba tubitayeho kugira ngo namwe nituvuge ibyo bintu ubifite mu gihugu uherereyemo na umenye ko ibyo nabyo biri muri bimwe mu bigize imirire iboneye. Bibaye byiza ibinyamisogwe n'ubunyobwa bikaba byinshi kurusha ibikomoka ku matungo. Ubwo twageze mu gice cy'ibyubaka umubiri cyangwa se proteine. Mu byubaka umubiri ibishyimbo, amashaza, ubunyobwa na soya bikaba byinshi cyangwa se bikaba ari byo twitaho kurusha inyama na n'inkoko n'ibindi. Ikindi twakoresha ibyubaka umubiri bikomoka ku matungo nk'inyama, ni byiza yuko dukoresha inyama zidatukura cyangwa se inyama z'umweru nk'amafi, inkoko, urukwavu, ariko nk'inkoko tugakuraho rwa ruhu rw'inyuma. Ikindi bibaye byiza tugakoresha izidafite ibinure nk'inyama zitukura. Mu gihe bibaye ngombwa kuzikoresha, ni byiza gukoresha iziri lean cyangwa se amaroti atariho ibinure byinshi, kuko ibinure byinshi ni kimwe mu bintu bishobora kuziba imitsi cyangwa se no mu gutera uburwayi bwo kugira cholesterol nyinshi mu maraso yawe. Icyo rero nacyo ni ikindi tukwiriye kwitaho mu gihe dushaka kugira imirire iboneye. Ikindi kintu ukwiriye kwitaho niba ushaka kugira ubuzima bwiza no kugira imirire iboneye, ni uko ugomba gukoresha ibinyamavuta bikeya. Iyo tuvuze ibinyamavuta, ni ibintu byose bishobora gutanga amavuta cyangwa se bibonekamo amavuta. Cyane cyane ariko aha ngaha turibanda ku bigendanye n'amavuta eida dutekesha cyangwa se amavuta yandi dukoresha. Ubundi haboneka ubwoko butandukanye bw'amavuta ndetse hakabonekaho n'ubwoko bubi bwo dukwiriye kwitondera mu gihe dushaka kugira ubuzima bwiza. Hari izo twita trans fat cyangwa se saturated fats, n'ubwoko bw'ibinyamavuta ariko bibi. Rimwe bishobora kuboneka mu biribwa nko mu nyama zitukura, habonekamo ubwoko bw'amavuta mabi cyangwa se izo twita saturated fats. Ikindi izi saturated fats, ubwoko bw'aya mavuta ushobora ndetse no kuboneka mu mavuta yakorewe mu nganda, cyane cyane za margarine, za butter, ndetse n'ubundi bwoko. Ubundi akenshi tuvuga ngo ni solid fats, ni ubwoko bw'amavuta ariko bukomeye. Amavuta yose uzabona akomeye ku bushyuhe busanzwe, kuri room temperature, ukabona yabaye nyine arakomeye, ari solid, ujye ushyiraho akabazo. Akenshi haba harimo ayo twita trans fats, bwa bwoko bubi bw'amavuta. Ikindi iyo dufata urugero nko kuri margarine, hari ibyo mu nganda bakora bagafata ya mavuta yari meza bitewe n'uburyo
ama bond ari hagati y'amamolekile yayo ameze bakongeramo hidrojene noneho ya mavuta yari yoroshye bayashyiraho hidrojene akaba amavuta akomeye cyane cyane ibyo bikorwa muri za margarine buriya nabyo iyo babikoze gutyo nabyo si byiza kuzikoresha cyane ikindi abantu bibeshyaho na amavuta y'inka buriya nayo abakomeye kuri room temperature kubishyuye busanzwe nayo si meza ashobora kubonekamo cholesterol na za trans fats mbi ni byiza rero yuko kuri ayo mavuta atari meza umuntu yirinda kuyakoresha cyane ahubwo akayakoresha gakeya ntibibe bya buri munsi ikindi amavuta tuvuga ko ari meza abarimo ubwoko burimo polyunsaturated fats na monounsaturated fats nubwoko bw'amavuta aba yoroshye cyangwa se aba ari liquide abasukeka ku bushyuhe busanzwe gusa nabwo akabonekamo inzego zitandukanye urwego rwa mbere rushobora kubonekamo amavuta akomoka kuri olive hakazamo amavuta ya canola hakazamo amavuta akomoka kuri avoka ndetse n'ayandi hakaza none ubundi bwoko bw'amavuta y'ibihwagari akomoka ku bunyobwa n'ayandi ariko ibyiza ubishoboye wakoresha ya olive oil bitakunda ayayandi asanzwe agakoreshwa bukeya kuri quantité ntoya kuko amavuta yose muri rusange atanga ibyo twita karori cyangwa se ibivumbikisho byinshi kurusha ibindi biribwa twabonye aho karori aho igarama rimwe ry'amavuta ritanga karori 9 bivuze ngo nibyo bifite ibivumbikisho byinshi amavuta menshi rero ashobora gutera kwiyongera kw'ibiro ariko kandi nubwo amavuta afite bimwe na bimwe bitari byiza kuri yo ariko ntago dukwiriye kuyareka nkunda kubivuga mu biganiro byinshi kubera ko umuntu wese uvuze ngo ngiye kuri regime ngiye kugabanya ibiro ngiye kurya neza ahita azambwira ngo amavuta narayeretse ntago ari byo kuyareka kuko hari intungamubiri twabonye cyane cyane zikomoka ku mboga zitabasha kwinjira zitifashishije amavuta izo twita fat soluble vitamins ni vitamine zinjira gusa ariko zifashishije amavuta icyo nacyo dukwiriye kukimenya ikindi kintu dusatira ku musozo tugomba kwitaho kugira ngo tugire imirire iboneye nuko tugomba gukoresha ibinyamasukari bikeye isukari iri kimwe mu bintu biri kugenda bishyirwa hafi mu bintu byose mu biribwa mu makeke mu mabiswi ndetse buhari n'amadishi basigaye ama recipes ibiribwa basigaye bateka bagashyiramo isukari bagashyiramo n'ubuki ni byiza rero yuko tugabanya isukari mu biribwa byacu umuryango ushinzwe ubuzima ku isi ugaragaza ko uko umuntu akoresha isukari nyinshi nabyo bishobora kugira uruhare cyane mu kugaburira amaserire ari kanseri ashobora gutera kanseri ikindi ikoreshwa ry'isukari riri hejuru rishobora kugira uruhare mu kwiyongera kw'ibiro ariko cyane cyane ibinure byo kunda kandi iyo tuvuga ikoreshwa ry'isukari harimo n'ibi binyobwa byongewemo amasukari nk'amafanta ndetse cyane tunita no ku maji hari amaji uzabona yanditseho ngo no sugar added cyangwa natural juices hari igihe nubwo ari natural juices ariko nayo aba yongewemo isukari cyangwa se uretse no kongerwamo isukari niba ari igikarito cy'amaronji ugasanga uriye nk'amaronji nka 20 yose icyarimwe still nayo azaguha isukari nyinshi nk'uko ya fanta waretse nayo yagombaga kuguha isukari niyo mpamvu tugira abantu inama ngo ikoreshwa ry'amaji rigomba kuba rito cyane memu nubwo yaba ari yayandi wikoreye kuriya duhekenya tukarya bituma rimwe tudakoresha imbuto z'umurengera kabiri bigatuma uko isukari iri bungogorwe igenda iva mu byo twariye bifata umwanya bityo ntihabeho kwinjira kw'isukari mu buryo bwirukanka mu maraso yacu icyo nacyo ni ikintu ugomba kwitaho cyane WHO ikarekomendinga ikahereza abantu inama yuko ku mugabo ntagagomba kurenza utuyiko 9 tw'isukari naho ku mugore ntagagomba kurenza utuyiko
dutandatu tw'isukari ku munsi. Iyo tuvuze iyo recommendation ni maximum utagomba kurenza. Hari igihe umuntu ahita avuga ngo ni twinshi ngiye sintugeza, ariko ugasanga mu gitondo yari umugati kandi urimo isukari, saa sita nkweye fanta, fanta ubwayo utuyiko tuba turimo turenza utwo ngutwo tuvuze, ugasanga nyine imirire ye nubwo atayongeyemo ariko hari ibindi bintu yagiye akuramo isukari nyinshi. Tubibutse yuko ku muntu wabasha kwirinda kunywa isukari burundu nta kibazo na kimwe ashobora kugira. Hari umbwira ngo none se ngo uretse isukari burundu ngo ubwo ntiwagira ikibazo? Nta kibazo wagira, kuko mu bijumba harimo isukari, mu birayi, muri za karoti, hose haba harimo igipimo cy'isukari runaka gishobora gutuma n'ubundi iyo ukeneye mu mubiri wawe uyibona. Ikintu cya nyuma rero tugiye kukubwira kugira ngo uzagire ubuzima bwiza, ugire imirire iboneye, ni uko ugomba gukoresha umunyu mukeya. Umunyu cyangwa se icyo turi bukubire hamwe mu cyo twita sodium igomba kuba ari nkeya. Umunyu ubundi ni icyo twita sodium chloride. Ariko sodium ikaba ari yo ifite ikibazo, cyangwa se umunyu muri rusange iyo ntuzi irimo niyo ishobora gutera ikibazo. Niyo mpamvu tubabwira ngo umunyu ugomba kuba mukeya. WHO ivuga yuko umuntu ubundi atakagombye kurenza amagarama 5 y'umunyu ku munsi. Garama 5 ni nk'akayiko gatoya kuzuye umunyu, ariko katuzuye cyane, kuzuye bisanzwe. Amagarama 5 mu munsi wose bivuze ngo mu byo wariye mu gitondo, saa sita, nijoro, uwo wongeramo wose uteranyije uba ugomba kutarenga akayiko kamwe. Kandi nk'uko twabibabwiye mu kiganiro cyacu gishize, twabonye ko mu Rwanda abantu aho kugira ngo barye amagarama 5 turya amagarama 8.8 w'umunyu. Twanabonye yuko hari abantu benshi bongeramo umunyu mu biryo niyo baba batarabyumva, niyo baba batararyaho, wahubwo agahita yongeramo umunyu. Ikoreshwa ry'umunyu impamvu turitindaho ni uko umunyu ushobora kuzamura ibyago byo kurwara indwara z'umutima nk'umuvuduko ukabije w'amaraso. Ikindi, umunyu uba ufite uruhare mu kuringaniza icyo twita fluid balance, amatembabuzi yo mu mubiri. Kuko iyo twariye umunyu mwinshi, amazi ava hanze akajya, cyangwa se extracellular akajya intracellular, akajya mo imbere mu mubiri cyangwa se akajya no mu maraso, bityo ingano y'amaraso ikiyongera. Atari amaraso gusa, ahubwo ari amatembabuzi yo mu mubiri yinjiye mu maraso, bityo bigashobora kuzamura uburyo amaraso azaca mu mitsi, aribyo bishobora kuzamura umuvuduko ukabije w'amaraso. Uko umuvuduko uba mwinshi ni nako ibyago byo kugera guturika kw'imitsi n'ibindi bishobora kwiyongera. Ni byiza rero yuko ikoreshwa ry'umunyu riba ritoya. Ikindi, iyo tuvuze umunyu ntago birangirira kuri uyu munyu duteka, ahubwo tunibanda cyane ku biribwa byakomotse ku nganda, kubera ko sodium ni kimwe mu bintu inganda zifashisha kugira ngo ibiribwa bidapfa. Uzasanga cyane tuno dukopo tushyirwamo ibiryo byo mu nganda, akenshi muri ingredients zirimo mu bintu biyigize uzabonamo sodium. Niba utarabonye ikiganiro kivuga uburyo basoma food label, tuno tunuza tuba turi ku biribwa, ari ama information abariho, nabwo ushobora kubona ikiganiro cyabyo twabyanditsemo cyangwa se twabivuzemo, ugasobanukirwa byimbitse uburyo nawe ushobora gusoma ibyanditseho. Kimwe mu bintu rero twitaho iyo dusoma food label, tugomba kwita kuri sodium. Sodium irimo irangana gute? Kuko sodium cyangwa se umunyu utuma bakteri zidakura. Iyo zidakuze bigatuma ibiribwa bidapfa. Ubwo habonekamo ama sauce tomate, za soya sauce, ama sardine, sausage, ama fromage, ziriya processed food zose
ziba zongeyemo umuntu. Niba ushaka rero kugira imirire iboneye, biriya bintu ntago ari ibiribwa byo gukoresha buri munsi buri munsi, ni ibintu byo gukoresha gakeya cyangwa se rimwe na rimwe. Nibyo rero muri makeya twabigisha ku bigendanye n'imirire iboneye muri rusange. Mu gihe ushaka kugira ubuzima bwiza, ni ibyo bintu ushobora kwitaho kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Tubararikira gukurikirana ibiganiro byacu, tuguma gucisha kuri channel yacu Energy Medi Plus, kugira ngo umunyarwanda, umurundi n'undi muntu wese washaka gukurikira ibi biganiro agire ubuzima bwiza, ndetse agire ubuzima bwiza buzira umuze. Mwari kumwe nanjye mfite Yesu Leya. Niba utarakanda subscribe, uyikande uyu munsi kugira ngo tujye tubana, ntugire ikiganiro na kimwe ucikwa. Ikindi, niba ufite zimwe mu ndwara zishobora kurira mu mirire mibi cyangwa se imirire itaboneye, ushobora kudusanga tukagufasha. Waduhamagara kuri 07788940474. Ikindi, wadusanga aho dukorera Kimironko hafi ya Simba, ndetse n'abantu bari kure turabafasha mu buryo bwa online consultation. Tukabafasha kuboneza imirire yanyu, twibanda ku byo mushobora kubona mu gihugu muherereyemo, ndetse tukabafasha no kuboneza ibiro no kugabanya ibiro muri rusange. Mwari kumwe nanjye mfite Yesu Leya, naho ubutaha.